kire izindi gahunda zigiye kuba zikurikira gatandatu championnat irakomeza AS Kigali imaze kunganya n'ikipe ya Bugesera kuri uyu wa gatandatu rero ikipe ya APR yakira Etincelles Etincelles niyo yotonde rwa championnat hanyuma ikipe ya Espoir izaba yakira Rayon Sport ni kuri stade ushobora guhita wibaza se kuri Espoir izakira Rayon Sport kuri stade huye nuko muri gahunda ya FIFA ndetse na CAF mu byo kureba ibibuga ndetse no kureba iby'amakipe yujuje Espoir ikibuga cyayo kirusizi niyo mpamvu igomba kuba yakira kuri stade Huye hanyuma ikipe ya Marine Football Club izabakira ikipe ya Heroes Heroes rero ni ikipe izamutse mu cyiciro cya mbere muri uyu mwaka ikaba iri ku mwanya wa nyuma kuko nta mukino irabasha gutsinda hanyuma ikipe ya AS Muhanga izaba iri kumwe na Gasogi United kuri stade Muhanga hanyuma imikino izakomeza ku cyumweru rero aho ikipe ya Police Football Club izaba yakira ikipe ya Gicumbi kuri stade ya Kigali ni saa 9 nk'ibisanzwe hanyuma ikipe ya Mukura Victory Sport yanirukanye umutoza Ovam yahagaritse umutoza Maturin imaze kuba nyuma yo kuba banganya na Sunrise barabakira ikipe ya Musanze Football Club ikipe naheruka kunganya n'ikipe ya Police Football Club urumva ngo ni amakipe abiri yombi aheruka gusarura inota rimwe ku munsi wa kabiri ya shampiyona hanyuma ikipe ya Kivu Sport iheruka gutsinda Mukura iheruka gutsinda Espoir igitego kimwe ku busa iraba ikina n'ikipe ya Sunrise Sunrise nayo iheruka kunganya n'ikipe ya Mukura Victory Sport umukino uzabera ku kibuga cya Stade ya Mumena ni saa 9 hanyuma rero kuri uyu munsi wa gatatu wa shampiyona Peter Otema yari suspendi kuko yabonye ikarita y'umutuku bakina na APR ubwo ni uwa Bugesera mu gihe ikipe uwo bita Olivier Ovambe Maturin ubwo ni umutoza wa Mukura Victory Sport nubwo yahagaritswe n'undi yari suspendi ntabwo yagombaga gutoza uyu munsi wa gatatu wa shampiyona kuko yabonye ikarita y'umutuku ubwo bari bari i Nyagatare bakina ikipe ya Sunrise kuzindi gahunda rero zihari nuko kuri uyu wa gatandatu nkuko mwarimu bizi rero nuko twagiye tubereka ko abakinnyi mpuzamahanga cyangwa se abahoze ari abakinnyi ubwo bahoze ari abakinnyi turavuga Didier Drogba yari hano mu Rwanda muri gahunda Youth Connect hanyuma hakurikira uwo bita David Luiz nawe yari yaje muri gahunda ya Visit Rwanda nawe yari ageze i Kigali uyu munsi rero twagiye tubereka uburyo yasuye cyangwa se yakiriwe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame muri Village Rugwiro mbere y'uko ajya i Musanze abanza gusura ingagi muri parike y'Ibirunga nyuma yahakaza i Kigali saa 10 zuzuye kuri wa gatandatu muri Kigali Convention Center azaganira n'abanyamakuru kugira ngo ababwire gahunda zose zimugenza hano mu Rwanda ndetse anatubwire niba koko azuka cyangwa se ari gahunda irangiriye aho ngaho cyangwa se niba ari gahunda izakomeza hanyuma igikurikiraho rero nuko azahita afata urugendo agasubira mu Bwongereza gufata gukomeza akazi mu ikipe ya Arsenal. Uyu rero David Luiz ntabwo yari kumwe n'ikipe ya Brazil yari ikinye na Senegal mu kino gishuti wabereye muri Singapore kuko yari afite gahunda yo kuza hano mu Rwanda. Ubwo rero uwo nguwo n'undi hanyuma undi ni Didier Drogba nawe yahuye n'abafana ba Chelsea bari hano mu Rwanda kuko uyu nguyu Didier Drogba ni muri jandere cyangwa se ni uwakanyujije mu ikipe ya Chelsea ndetse unubashywe yahuye n'abafana ba Arsenal ba Chelsea baraganira nawe yari yaje muri gahunda y'urubyiruko rwari ruvuye hirya no hino ku isi aho bahura bakaganira n'abayobozi bakomakomeye baba barimo na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame baganira ku by'iterambere ry'isi muri rusange hanyuma rero nawe akaba yasuye abo bafana ba Arsenal baraganira banamuha n'impano turaza kugenda tubikurikira mu buryo bw'amashusho n'amafoto hanyuma rero nawe akaba asoza urugendo rwe akaba agomba gusubira hehe mu gihugu cya Cote d'Ivoire cyangwa se hanze kuko muri Cote d'Ivoire agomba guca kuko afite gahunda yo kwiyamamaza perezida w'ishyirahamwe ry'umukino hariya mu gihugu cya Cote d'Ivoire gahunda rero ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'umupira w'amaguru Amavubi irabicacira n'ikipe y'igihugu ya Tanzania Taifa Stars iri no mukino ishuti uba muri gahunda ya FIFA aho batanga ikiruhuko kugira ngo amakipe y'ibihugu abe yakura yumvane mwuka cyangwa se ahubane kijyanye n'umupira w'amaguru kugira gushaka itike ya CHAN imikino mu mwaka wa 2020 hanyuma ari ikipe y'igihugu mu kwitegura izo gahunda agomba kuba ikipe ya Tanzania kuri uyu wa mbere saa 12 aho rero Mashami Vincent kuri uyu wa mbere yahuye n'abanyamakuru urutonde rw'abakinnyi 27 agomba kuba yifashisha muri iki gihe kugira ngo azabone ikipe nziza cyangwa se ekipe typique azahuza n'ikipe y'igihugu ya Ethiopia hanyuma rero mu izamu yahamagaye abanyamakuru batatu wundi Bakame wa AS Kigali hakaza Kimwe Rayon Sport ndetse na rw'abari ikipe ni 12 harimo Mutsinzi Ange Jimmy hakira Latif Mutsinzi Ange Per bishira Latif no AS Manzi Tirino Fitina no APR hakaza Imanishimwe Emmanuel no Eric Rayon Sport Simon Emmanuel Police iradukunda Eric Radu Rayon Sport na Rugwiro Herve no makina hagati kinyi barindwi uyu mutoza yagira ikizere harimo Chidi wa AS Kigali Simon Eric wa AS Kigali Imanishimwe Emmanuel wa Rayon Sport kaza uwitwa Niyonzima Olivier Sefu wa APR
Haruna wa Ice Kigali Iranzi Jean Claude wa Rayon Sport nshimwe wa APR hanyuma batayizamo yabivuze oze uhamaga mu mateka yahamagaye mu kipe uyu nguyu akina mu kipe ya Police Football Club ashobora gukina mu ruhande asatira ashobora gukina mu mwataka ndetse ashobora no kuba yakina nka rutaha izamu bitewe n'imbaraga akoresha mu kibuga akaza byiringiro wa APR Dominique Savio wa Police Football Club, Micho Juste wa Police, akaza witwa Sugira Ernest wa APR, Mashingirwa Kibengo Jimmy wa Bugesera, uyu nguyu yamaze no gutsinda igitego ubwo yahuraga n'ikipe ya Kigali ikipe yakiniye, akaza witwa Medi Kagere wa Simba Sports Club muri Tanzania, akaza na Jacques Tuyisenge wa Petro Atletico de Rwanda, ari abakinnyi babiri, uyu Jacques Tuyisenge ndetse na Medi Kagere baba professionnels cyangwa se abakina hanze y'u Rwanda bahamagawe, Shami Vincent akavuga ko aribo bakinnyi yabonaga hafi mu buryo bw'imitegere y'indege ndetse n'iminsi isigaye kugira ngo bakine na Ethiopia. Na ndetse bakine na Tanzania hanyuma bahamagaye kugira ngo babe baha amasomo bagenzi babo cyangwa se batanga amasomo mu busatirizi kugira ngo u Rwanda ruzitwa neza imbere ya Ethiopia kuko u Rwanda rwakinwe umukino ubanza cya Sugira Ernest ikindi Mashami yavuze ko ari muri gahunda yo kugira ngo u Rwanda ruzitwa neza kuri Tanzania barutsinde cyangwa se abone umusaruro mwiza kuko ngo burya iyo ibihugu biri guhura ibya gishuti bijya ku ruhande kuko ngo burya haba haririmbwa indirimbo zohereza igihugu amabendera akazamuka ngo ni na byiza rero ko nishema ry'igihugu ryazamuka intebe ya technique cyangwa se technical staff nihinduka kuko Mashami Vincent umutoza mukuru Habimana Sisteri na Seninga Innocent abatoza bamwungirije Higiro Thomas umutoza w'abanyezamu n'Intunze Jean Paul umutoza wongera ingufu z'abakinnyi hakaza no Asmane n'umuganga ndetse na Rusamo Patrick Rutayisire Jackson ushinzwe ibikorwa by'ikipe cyangwa se team manager bazi Pierre ushinzwe ibikoresho aho afatanya na Munyaneza Jacques Giro wo nguwo no mufana ukomeye cyane ikipe Sportif Stars ndetse ku mugoroba w'iyo gatano kabakoze imyitozo yo kugira ngo bitegure ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Hanyuma ku bakinnyi bakina hanze ashobora kwibaza ati se bazagera hano ryari Medi Kagere aragera kuri wa gatano saa mbiri zuzuye z'umugoroba mu gihe uwitwa Jisenge agomba kuza abagera mu Rwanda ku cyumweru saa tatu z'ijoro ku kibuga cy'indege rwose bazaba hari muzanye nimukurikire muzaba mumubona mu gihe ku wa mbere agomba kuba azaba ari mu kibuga hano kuri stade ya Kigali. Abakinnyi rero bagomba kubita bajya hehe bajya muri hoteli hariya i Nyamata kugira ngo bazagaruke kwa mbere bakina umukino. Nta myitozo izaba yindi sibyo yindi twitozo bazakorera kuri hoteli nta yindi sesiyo cyangwa se indi myitozo izaba mbere yuko bakina uyu mukino. Sa naho zikomakomeye hano mu Rwanda nizo ngizo reka tube tusubikiye aha ngaha makuru y'umukino kuri half time nakagaruka.